nkumvaga nzaba umusirikare nkambara iriya myenda nanjye nkanayiheka nkumva ukuntu bimera ukwambara iriya madabadaba ukajya wirirwa uhetse n'iriya mbunda cyane nkungu urangwa n'ubutwara babisha abantu bita amaso bagasusumira basubira inyuma nafora umuheto bagatitira narekura umwambi nkabona ivumbi nkabura umuntu nabona igihugu kibabanye gito nkababwira ntirega nimuha umuriyari imirindi y'umuhungu wa Samusure nuko bakabona gutuza umuhungu wa Samusure ni Samusure uvuka n'isonzo oya rwose musaza ntacyo atagejejeho ariko uti nakundaga igisirikare hanyuma se bipfire kukiri muto imyaka yawe n'imitoya bo njye numva mu matangazo yo kukinjiramo rwose 18 21 aba ntaribe mbo imyaka yo iracyari na mikeya nubwo mbishatse najyayo cyangwa se nambonye ubwo bushobozi ariko amashuri nicyo kibazo yala ubwo abantu bari kukubona baravuga ko amashuri risa ariko kubujije kuba intwara muheto amashuri nyine urumva ikigero bafatiraho ntabwo njye nakigejejeho cy'amashuri ntabwo ari ukugukomeretsa amashuri yawe ngana gute wenda bakunda abantu bari kubona uri umujene bari kuvuga ati si umujene w'ishuri ariko mfite menshi da kuko ndayarusha papa urushari neste karisa amashuri bamurusha amashuri urumva inzira yawe yo kwinjira mu gisirikare urumva nayo yahise ihagaze gutyo ariko noneho mfashe mfata intego ndavuga nti aka kanyuhuye n'umukuru w'igihugu akakubwira ati funguka umutima wawe ni iki gitekerezo cyangwa icyifuzo wamugezaho mbo sinzi ukuntu nabivuga ni birebire gusa nyine cya mbere iriya mbunda kuyishyira ku rutugu ubona ari fresh cyane iyo wambaye iriya myenda ukagishyiraho noneho ukagenda mu muhanda ukamubwiza ukuri hanyuma rero nyemerera ngusuze kandi ngushimire kuko ukomeje kubana na Muhabura TV kuri mwebwe mwese inshuti z'akadasohoka mubana nanjye umunsi ku wundi kuri mwebwe of course mwana koze subscribe birumvikana neza yuko gahunda n'ubundi mbategurira muba muri mu ba mbere bazibona nyine uko zitambutsa uko zibagiraho mbere y'abandi umuntu wakoze subscribe niyicare yumve ko ari umuntu w'agaciro kuri njyewe no ku buzima bwanjye no ku iterambere ryanjye nitwa Rugamba umucakara wanyu umuhungu wanyu umuhungu w'abanyarwanda ndetse n'abandi muri hirya no hino nyemerera ngo ikaze rero niba warakoze subscribe kuba uri muri ibi bihumbi bisaga 42,000 bigiye kuzura 43 ariko uga nimukore subscribe aho ye nimukande subscribe aho ngaho ku ruhande n'ubundi ntacyo bitwaye nimuza kubona ejo bundi ari 50,000 ndashaka yuko twuzura 50,000 nibura ukwezi kwa gatanu kuzarangire nibura turi 50,000 niyo ukwezi kurekure kugira ngo wenda abagenda abagira ubute bwo kubikora ubwo bazabikora nyine umubare uzabashe kugenda aneza acyane ndi kumwe n'umujene ahangaha hari abantu babonye isura wenda bagahita bona hari abantu bari kumukurura hari bakabona hari abantu bari bamuzi uyiwe neza ivuga isha ndi mubitetse kuri swa nkayisandaza none isanganye nkamushingurana umurego ndingabo yace ngo rugira abaririmba rwa mpambara ndishashe ikomeje imihigo rudasunikwa n'impunzi impunzi byayo inkomeza mihigo niko urahari ndahari cyane reka twongere twumve ukomeza twumve ndi umusizi usiga bagasigara basiganuza basigiwe n'abasizi dusangiye isaso n'isano mu rwa Gasabo rusabye amahoro meza masa komeza sha ndi umuhungu urangwa n'ubutwara babisha abantu bita amaso bagasusumira basubira inyuma nafora umuheto bagatitira narekura umwambi nkabona ivumbi nkabura umuntu nabona igihugu kibabanye gito nkababwira ntirega nimuha umuriyari imirindi y'umuhungu wa Samusure nuko bakabona gutuza umuhungu wa Samusure ni Samusure uvuka n'isonzo oya ta ntabwo njye navuka n'isonzo umugani ngo ugana akarigo yego ariko se Samusure ni izina ntabwo ari umugani dore impamvu rero kuvuga ko mwene Samusure uvuka n'isunzu yuje wikora mu harya babyita gutera sinzi ukuntu uwo mugani bawuta ariko urumva kuri umusizi nkazo ibyo byo ndabyemera cyane niho rero buri uyu mugani kuvuga ngo mwene Samusure uvuka n'isunzu bigiye gusa na biriya bivuga ngo hari undi mugani uvuga ni nko gushaka kuvuga yuko ukomokaho byanga bikunda ugira agasura ke ari cyo mukomoyeho nyine mbese ni nka cyo bari bashatse kuvuga noze kugira ngo ibintu bigiye kure wiriwe neza niriwe neza cyane umwe mu bajeni bari batoye ariko nabonye bagaragara nk'abantu bakuru mu mvugo no mu bikorwa n'ibindi n'izindi gahunda zitandukanye iyo uhagaze imbere y'abantu n'abantu bakubwira ati ufite imyaka y'ubusazi bajya kubona bakabonera mutoya oya cyane cyane nko mu bukwe wenda niho ngenda navuga amagambo ugasanga bari abasaza babanje kubaje gusaba baranyihiriranya bakambaza dufite imyaka ingahe ayibabwira bagasanga ntiragira muri veni konti ibintu ntabwo tubyemeye ariko ubundi nyirizina niba udatinya kwivuga ufite imyaka ingahe 21 nibwo ucyuzura imyaka y'ubukure nibwo wemera kuba warongora umuntu ukaba umugabo w'umugore
Uretse ko ejo bundi babimanuye abakobwa ba 18 bagiye gushyingira. Mbabajwe nuko bari hejuru ya 20 bagiye kugomegaho. Ariko ari kuzi ko ari byo. Banese ubu ninde uzongera gushaka umukobwa uri hejuru y'imyaka 23. Ntawe 18. Ubu tugiye kwirongora utwana twa 18. Cyane rwose ahubwo niba ufite umukuru sinza uzajya karaba nzajya nambuka kuvuga ati nkuriya byagenze nkuriya kwerire ukuna nganari bafite umugore umuruta kubera iki baratudohori ariko ubu nkanje natirita ngufite 14 cyangwa 3 ugendeye ku myaka kuko urumva ribu ubwo ribu ni 15 yego ugira wa 15 ese wa mugani kwa kuntu bajya bavuga ngo ribu ngo ribukurikirana abantu bagize ubwo urumva ubu yabaye 15 ubwo nabo baroroheze se ubwo naho baba baroroheje mwibeshye barabarahira aboshye baratumariramo ariko nyine barabarahira muhe n'izo ntuza zanyu so ndi kumwe n'umwana wa Samsuri ni Ernest harya ni Ernest uranine rya papa Kalisa Ernest n'umugabo basa cyane ndaza ifoto usanyu ndaza kugufotora negeranye mu foto yanyu bazi kutubwira so niwe mujene tugiye kuganira n'umujene uba witagirije inigi mu buryo nyine nk'abandi basizi bose ariko n'umuhungu watangire ku kivugo cya gisirikari kivugo cy'intwari cy'ubutwari cy'abarashi kubera iki bo nakuze mbikunda mbese numvaga nzaba umuntu ukomeye nzarwanira igihugu umvaga uzaba umusirikare umvaga nzaba umusirikare nambarira myenda nanjye nkana yiheka mu bikoni bimera kwambarira amadado ukaje wirwehetse n'iriya mbunda cyane ariko nuko mu Rwanda bigoye ko wayibona nk'ahantu uterura imbunda nanjye sindaterura ngo numve ariko ushobora kubiremera ariko ni ngombwa yese ugira ngo babigize ibya buri wese ntitwamarana wajya ugifata ukavuga atari iki kintu gikora gute kandi ukaba wanagerageza ukareba muri Kongo buri wese ufite amafaranga arayitunga n'ahari hakurya i Burundi nabonye buri wese mwese twe nuko tutayafite ariko twebwe tutayafite abanyarwanda turayafite ni uburyo bw'umutekano ahubwo ni uburyo bw'umutekano nawe umutekano si uw'u Rwanda ucishamo akajisho ubona ibintu ni sawa cyane mba mbona rwose musaza ntacyo atagejejeho ntacyo atagitugejejeho ariko uti nakundaga igisirikare hanyuma se bipfereye kukiri muto imyaka yawe ni mitoya bo njye numva mu matangazo yo kukinjiramwo rwose 18 21 aba ntaribe mbo imyaka yo iracyari na mikeya n'ubu mbishatse najyayo cyangwa se nambonye ubwo bushobozi ariko amashuri nicyo kibazo ubwo abantu bari kukubona baravuga ko amashuri risa ariko bujije kuba intwara muheto amashuri nyine urumva ikigero bafatiraho ntabwo njye nakigejejeho cy'amashuri ntabwo ari ukugukomeretsa amashuri yawe ngana gute wenda bakunda abantu bari kubona uri umujene bari kuvuga ati si umujene w'ishuri ariko mfite menshi da kuko ndayarusha papa urusha Ernest Kalisa amashuri urusha amashuri urumva njye niba mfite 7 akaba afite 4 yiwe kuba ari buvuge ngo ni umuryango w'inkanagiro bidavuze ngeze ari cyo bitwaye cyambere ni mu mutwe cyambere ni mu mutwe n'ubundi hari abize mu rusho wo mutwe cyane rwose ubwo rero mfite amashuri 7 ubwo ni 6 abanza arindwi ararenga ariko ntabwo materineri nayishyizeho wize materinere mwana narayizi uza kubura segonderi se abantu bari kuvuga ati se abantu bahita bibaza ati se ubwo bakoze wenda ibintu bimeze nabi abini bimeze neza noneho bagezemo hagati y'uduciri turacika turashira oya ese hari utazi ibibazo byabaye kuri papa kandi ariwe nakuraga agafaranga ariko mwana biriya bintu hari abantu bavugiye mbona bamutunga intoki ati nabo ubwanire ariye nabi n'ibiki na n'ubundi bigukomeretsa se ngo uvuge ati ariko papa koko menya oya kuri ubu nta kibazo mbese naramenyereye nariyakiriye muri make yego biriya bibazo biza wari ugeze mu wa kabiri segonderi inzira yawe yo kwinjira mu gisirikare urumva niyo yahise bihagaze gutyo ariko noneho mfata intego ndavuga nti basi nintaba ingabo y'igihugu yego nzazivuga ibigwi nintaba umusirikare njye nzavuga ibigo abasirikare ibigwi byazo ubu ndi muri gahunda yo kuzajya ntegura indirimbo zibavugaho imivugo ibisigo ibyivugo nkakira wacyumvishe ninge wakiyandikiye yego ubwo rero ndi mu rugendo rwo gukora n'ibindi birenze hariya uyu na perezida Kagame kakanya ntabwo ari ukugutega ikibazo kuko umukuru w'igihugu buriya abantu batinya kumuvugaho kandi kuko no kumuvuga byibone byose si sawa ngiye ngutangira ubwo numvise iyo mpise numva umuntu ushaka kuba intwara muheto no kuba yarinda igihugu cyangwa se ibindi bintu mpita mutekerezamo ibintu byinshi aka kanya uhuye n'umukuru w'igihugu akakubwira ati funguka umutima wawe niki gitekerezo cyangwa ikifuzo wamugezaho bo sinzi ukuntu nabivuga ni birebire gusa nyine cya mbere namubwira cyangwa se nyine cya mbere namubwira mbere yo kumusaba namubwira ko mushimira kandi namukunda cyane icyo namusaba ni ukunshyigikira mu iki ko
kuvuga urugendo rw'ibi hari byo tubwiye byo ko ari kundira igisirikare inzira zikaba zarifunze hari byo by'ubusizi si kimwe nakikura yishinga kurusha ikindi umva urumva nge kuririmba mbyumvamo cyane kandi no kwandika indirimbo nabyo ndabishoboye namusaba rero kumunkigikira nyine nkaba nakwaka nubwo uburenganzira bakavuma bwo kubavugaho byaba na ngombwa ko wenda hari ibyo mbanza kujya kwiga yego akabingiramo inama mbese akangigikira muri make mbese urukumva no kuba wakandika ku gisirikari kuko wakandika imivugo ikivugaho indirimbo zikivugaho nabyo nabyo urakikandagira cyane nshobora kwandika agasanga nanditse nk'amakosi yego this ntabihanirwa yego this ariko uziko mise mbyumva sha nyamara uramuga niba uvuze ati buriya amashuri ntimuyatindeho hari ukuntu mu mutwe urumva ku kantu utekereje harabahubuka ntabwo ari bibi kuririmba ku gihugu cyangwa se kucyandikaho n'ibindi bitandukanye ariko buriya hari igihe ucyandikaho ukaba watana cyangwa se ukifashisha amwe mu magambo atakivugishwa ariko mu by'ukuri Imana wikundamo igisirikare ku buryo iriya mbunda kuyishyira ku rutugu ubona ari fresh cyane iyo wambaye iriya myenda ukagishyiraho noneho ukagenda mu muhanda ukamubwiza ukuri niyo papa we yaba ariwe ukayishyiramo ukayitiza nyine wenda nubwo bitemewe ukajyana muri karitsiye uhasigara aho hafi n'umunyero ndahari kuko yavuga ati turi mu kigero kimwe niyo wapfa kuba ati turi mu kigero kimwe reka mfe gusuhuza fande yaramye nirakanganye cyane yaranaryoshye cyane na cyane ko Rwanda Defense Force baba baberewe shaho barinda bari mu bantu baberwa so wagarukiye mu wa kabiri ufite imyaka 21 impamvu ugenda ari guteza icyo kibazo kwari ukugira ngo twumve papa wawe wenda yahuye n'ibibazo nk'urw'abagabo n'abandi bose ariko ubwo bitumye nibaza hari ubwo se ujya utekereza uvuga ati wenda mbonye nk'ubushobozi nakikaraga ngasubira ku ishuri cyangwa wayobotse y'ubusizi gusura uvuga ati nibyo bigiye ngiye gushaka mu Rwanda nk'uko uvuga ati na papa ari ahatarize ati kandi abayeho ati nubwo wenda byaje gutya nawe ishuri tukarivamo ntibyakubere somo se kuvuga ati papa ntize ngiye kuba nk'urwe uvuga ati reka nshake uko nziga ndabyumva ariko n'ubu buzima ducamo ni ishuri yego ishuri ntabwo ari ukuvuga ngo urajya mu ikayi wige urajya mu ishuri wandike ngo ufate note nk'abandi wapi n'ubuzima ucamo nabwo ubwabwo ni ishuri ubwo rero ayo mahirwe yo kuvuga ngo ngiye kwiga nyabonye nshobora kuvuga ngo niyumvamo gushushanya nibyo ngiye kwiga gusoma no kwandika nashakaga narabimenye gusoma no kwandika warabimenye niyumvamo kuririmba ngiye kubyiga nyine urumva ubushobozi buhari nta kitakoga ubushobozi hari ibintu byose birakunda kandi tunizere yuko mu gihe gikwiriye ubushobozi nabwo buzagenda abuboneka cyangwa se bizagenda bikomeza kurushaho kumera aneza cyane hanyuma tukiri kuri icyo kintu kugira ngo tukivuge tuyinjire mu busizi neza abantu bakubonye aha ngaha bwa mbere bazi ko Samusuri ni umukinnyi w'amafilime ni umukinnyi w'ibindi bikorwa bitandukanye ariko kugira ngo ntakurekure tutavuye kuri icyo neza iyo mbonye umuntu ukiri muto yifuza ikintu ntakigereho kandi imyaka ibimwemerera n'igihugu turimo ari mu bwisanzure dufite igisirikare kitavuga ngo ni icy'ubwoko runaka ni icy'umuntu uza gutya ni icy'uvuka aha ngaha kera buriya habagaho igisirikare ugasanga nk'umuntu kavukire ni bore mbaze icyo kibazo kavukire nge navukiye muri Kigali wavukiye muri Kigali aho uri umunya Kigali style kera rero ushobora gusanga nk'umuntu uvuka ikarongi nk'umuntu uvuka inyagatari ugasanga wenda cyangwa nk'umuntu utavuka agashe perezida avukamo ntiyaba umusirikare so ubwo ni ikintu umuntu yakishimira ko ibyo bintu bitakigezweho rero mbonye umuje navuga ati iki nge nanze kukigemo kubera ubushobozi cyangwa intambamye indiho mpita mvuga tese ni nk'iki gishobora kuba cyaba ibyo bintu bibi byacika cyangwa se byavaho muri famiye yanyu usaba umusirikare no murimo ushobora kuba ukigukundisha cyangwa n'ibyakujeho ntawe ukirimo n'ibyajemo nyine numva mbikunze umuryango ninge nimenya hari nanjye ufite icyo gitekerezo umusirikare n'umwe hapi nta kereka niba ari umunyerondo kereka abona umunyerondo warimo ariko umusirikare wapi nta urimo umuntu waganje urimo ushobora gusohoka iwanjye agahagarara bagatinya ni umunyerondo na papa aratinyitse oya nuko yari umusitari wese uri wadatinyitse hari bamubona mu myenda y'abanyerondo se ubwo rero gusa nyine mu buryo bwo gutinywa mbese muri make niba nawe tumufite nabyo ntago mbizi umunyerondo gusa nuko mbikeka ntago yavuramo ubwo we ntibari kuvuga ati ntiwashoboraga nko kwari uko wenda wagize umwaka amashuri ntibigende neza se ntibari kuvuga babonye ukigiyemo bakaba bakuvumira kure turamenya hari mwene wanyu wigeze ubona w'umusirikare n'undi wenda nuko abona biganirizaga nabo babaga babikunze ahari basanga iyo ndi iyo mba ndi hafi nko kubigeraho ari nk'umuntu ari kubiganiriza akanyahira kure turamenya udakora ati nta musirikare ubaye iwacu nta soni gupfira iyo hari abundi ubugiye mu rupfu baka mbese baka ahubwo tugiye abagiye gupfa ku bwawe ni kubyumva kumva oya
zikaye niwe wapfira igihugu cyari kibazo aho ko yabo burundi baravuga ngo anga kuyamenera igihugu imbwa zikaye gutamira zikaye gutamira ubusagi n'ikindi akakangirega binjiye se yashikaza mu rugo abantu basanga buziyemo uje gusanga nk'abantu ijana buziyemo nta basirikare batatu barimo so gore rero urumva nyewe hari akantu hari umyumvire nabonye bajye bangu umusirikare ngo arapfa nkibaza se imirambo mbona tugikanombe nundi cyuzaba cyo ko ntaho kijya gupfa n'urupfu buri muntu wese aragwandikiye ubu umushoferi ubu umusirikari ubu umuyede ubu umufundi urupfu rwo ni ikintu kiza isaha iyari yo so rero urumva igitekerezo cy'uno mujene ni igitekerezo nabonye kirakomeye kinakomeye kabisa kinakomeye ariko reka nkugire indi nama iki wenda guhera aka kanya nubwo agiye urumva wiciintege sibyo uravuga ati amashuri inzira zanjye zirafunze ariko ni nk'inama nubwo ntafite amakuru cyane ariko utangire ukurikiranira hafi y'igisirikari umenye amateka umva indirimbo zibavugaho nge ubwo ni kunama nkugire iyo yagufasha kwandika kuko urumva urakikandagira uvuga ateze nakandika none ejo nkaba mvuze ndabigisirikari bitandukanye n'ibyo n'ibiri ku murongo ubwo numva watangira ukagenda nyine widokimenta ushaka amakuru muri rusange reka twinjire noneho tugobo turi twinjira mu busizi neza nicyo cyifuzo reka nyikwifuze kizacemo ure na Isaac Excellence nta wamenya buriya da nzi ko ari umubyeyi nta wamenya uyu mujene ndumva bafite intumbero nziza twinjire mu busizi ubusizi ukora se mu buryo burambuye ni ubusizi bushingiye ku kimuro rusange mbo ngeho ndi ubusizi bwanjye n'ubutahira n'ubusizi bukubiyemo ubutahira mbese ndi umutahira nyine nka umuririmbyi njyana gakondo ubusizi bwo nkunda kubujyamo gakeya cyane bishoboka ariko ubundi mba nibereye mu mazina y'inka mahamba ahubwo wa mugani ibyo bintu byose bimenye uturi umwana w'iyo myaka ushobora kumenya utanaragiye uzaba waragiye naragiyeho Kigali waragiye oya kuva ku muhima gukomeza kukwambuka ukava ari Nyarugenge ku muhima ukambuka igasaba ukavugasaba ugataha Kicukiro waragiye ari agace twama ariko bita mu gihene hari inka iyo gihene ba muri Kigali munsi y'irebero hari kuri Benera huko munsi y'irebero ahantu bita mu gihene njya mpumve inka zabira gusa ntago ariho naragiye naragiye rwamagana hari igihe bavuga ngo yuzi tinze mu bamwazo Nta mwanya agiye kinda zimazemo biriya bintu niba babeshye njye ntagiye kinda zimazemo ubona se ubwo bwenge ariko kugira ngo abantu bumve reka duhe ibyo byose wavuze ugiye kugenda utubonje udukubitaho kamwe kamwe uwo mutahira duhere abatahira bakora iki nta mazina y'inka n'amahamba twagiye mu mahamba gatoya kugira ngo matsiko nyine azabice Dore ngabira kubi Dore ngabira cumitisha matwa mahemba gake bimanze imana y'inkigahumuriza ubukombere gana yabo se ruhimba nabazibanya urugangaza ye ngunyobore neza ntonyobageza unyobore inzira gani bungo na giharayo ye nyobore ya mukenge nigiriye ku mukingo wa nyaruguru ngabo weye Dore buryo iyo muzacu burya yitwa intaha na shyakira kandagira nyabisenda amabuye agatutu bikana yaraye yambutse nyabugogo ubugondo burayisanga rudahumbira induru rwandirimo induha y'urwogi bamubambara ngo urugo ruhindi ngoga nigaje ingabo turazigira ayo ni amahamba ariko ugeze kumbwira ko n'icyo wumva uhuriyeho na papa wawe mbo kuburyo uvuga ati ndabizi neza iki kintu nkibonye niyo ntakivuga bahita bicura kora ko babonye mwene Samusore ikintu duhuriyeho nuko dusa ako nakandi ko nange ndabibona nuko dusa ikindi navuga se ikindi ni inganzo ikindi ni ibyo utahira byo tubihuriyeho cyane uranaririmba ndanaririmba gakondo nabwo cyangwa isanzwe izari zo zose ariko cyane cyane gakondo watu nagiye mu sare kandi najya numva na papa waririmba yigize kuririmba yewe mu karujanga shaka nyikuririmba rese wose urayize amanyata kubita tunyorosha yavuzi abana ngewe nabanza nabaza bamuzi mwese kumushakira yagiye yambaye agapira gatukura uzamubwirwa na gataye kiwe keza uzamumbonera nzamuhemba bishimishije njyewe nzamuhemba bishimishije ikandi nzamuhemba bishimishije
yewe mukarujanga nge wenda gukunda ndagukunda kunda kandi buri munsi ikandi kubera gataye kawe keza yewe mukarujanga ndagukunda yewe mukarujanga nzagukunda banzi baganye sikuwa inyori wana nta kindi kivugo wadukubiteraho se ikivugo hariya mu kiti kivugo nama sinzi ko ngiye amazina y'inka n'amahamba biba bitandukanye urumva amahamba nari nasaga nkuririmba noneho rero amazina y'inka bumeze nkaho uri kwivuga yego urugero zirimo rwanda mizivuze icyumi gobetse kirere cy'impundaza rwacyoko cy'intwari meta nini kirangirire biti cyariho kimanzi kazisumbya n'ikirere ikaba igihame cy'imfizi batazabona mu kirushya ntiyakigeri cya mutara baterekeye ingeri n'ingabo izatungwa na mibambwe izimye nyanga muteye impungaruzi imizambuga yanze kuba imburira gihugu ibuguza n'ingabo z'imwimi ntaho iri muri rugendo batihamagara rugagaza avuze urwamo rw'amakombe ntawe ukiriho rwanda mizi inyambo z'urugero rwiza zirimo rwogesha amakuza iminsi mike nzagaruka kuri iyi kamera nkubwira ati noneho nibyo nje kumurika mperutse kubona ifoto yawe wambaye iriya myenda miremire yabo basaza bakora ibyo bintu hari wari wagiye kuvuga amahamba nari nagiye gutahira uri umutahira ubwo akazi k'ubutahira muri make tubyumve kageze kure akazi k'ubutahira ubundi bunavuga ko ariko mbese niko kazi kanjye n'uwambaza ngo umushahara wawe w'ukwezi ni uwuhe ukura he yego ni mu butahira impamvu nyamukuru nifuje kuganira n'uno mujene utubwira utungiye amashuri byaranze kubw'impamvu z'imibereho reka turi gutinya kubivuga ariko ndi umuntu uri kwishakamo ibisubizo ndi umuntu wishakiraga kwibera umusirikare ariko izo nzira zifungwa muri ubwo buryo ariko guys niba hari uburyo reka byoneye kubigendaho ubwo ntekereza ko bashobora kubyumva baba babyumvise ahubwo tubigarukire kuri ibyo by'akazi ndagira ngo umbwire akandi kantu uzika kukakumurika ko ku bijyanye n'ubutahira kugira ngo abantu badukurikiye nimero yawe ndayishyiraho ariya ubutaha uzabura akazi abantu bakurikira Muhabura TV ku buryo bumurikirwa n'abantu benshi bakora amakwe batangire bamere umuje n'akazi ikindi nsohora n'abageni reka da mu ndirimbo z'ibihozo kuriya mu buriri mu nyigimbo bakarira uya hari ukumuriza hari no kumusohora ibyo ni akazi koze kumusohora ni kuriya bamwinjije bamuhamagaye mbese agiye kuza mu gitaramo mbese bamuhamagajeho bamaze kumusaba mbese yego aho niho kumusohora noneho rero kumuriza nyine niho kumukumbuza ibyo asize iwabo atazongera kubona agiye mbese kuburyo abyibuka akarira reka da ariko kumuha mutoroke yari akazi gakomeye cyane buri kamwe none se ubu wabasha kutuvugira nk'utwo ubwira umusohora n'utwo ushobora kumbwira umuriza ni indirimbo yego mbo we nka roleti nshobora kuyikoresha ngiye nko kumuriza urumva roleti ikubiyemo kumukumbuza inshuti ze basaza be bashiki be ndetse na mama we dukubitireho mbo
uziko babara kagitari ntura kamenya ubu oya ako biri mu nzira ngo ndakamenya neza araburaho gato cyane oye ugenda byose ufatirana hamwe eh ese papa wawe mu minsi yashize saga zamuvuzwe byararangiye cyangwa rekereza muzambike oya urebye ntago byarangiye ariko byabaye nk'ibihagararaho gato uko byarazimye na nkorerega igihugu giye kinini cyumweru kimwe kaba kabaye ubwishyu se wawe ku makuru ufite bwaba bwararangiye kuryo ubu nibura ari mu nzira nziza z'amahoro mbo urebye kuba nta kinyamakuru kikimuvugaho byaroroshye niba bukibuna kirimo ntabwo bukomeye cyane nka mbere cyagiye bicu hari inkuru zahise zikurikira zivuga ngo Judith ngo yari yabeshyaga ngo buriya bufasha ntabwo yatanze kwari kumwifotorezaho nk'icyamamare yaravutanze kandi nuko wenda babitaye ngombwa ko bagaragaza urutonde rw'abitanze ariko yarayatanze kuva kiriya gihe twize kuganira kera umbwira uti duhuye namushimira ntimuragira amahirwe yo guhura cyangwa kwihamagarira avuga ati mwene samusore ngwino nkukore mu biganza ubwo sarina menya yarakarenze yarigira ibara gusa nyine nigeze kumwandikira ku Instagram aransubiza yambwiye ko kubona akanya ko kujya ku mbuga biba bitoroshye ntazajya abona akanya azajya nyandikira ubwo rero iyo ngize amahirwe nkajyaho nkamubwira ati bimeze bite hari nk'igihe asubiza aciyeho nk'ibyumweru nka bitatu byanga bikunda aho utangiye kujya ugaragarira se mu mbuga abantu batangiye kukumenya babona umwana wa Samusuri hirya no hino ntihari abose bajya kukumuha akazi cyangwa nka diru bakavuga ati eh ko papa wese yabigenje kuriya tubwo natwe waduheze oya yego bavuga ko inyana ari iya mweru uwo mugani niwo nari nibagiwe kandi niwo nari nibagiwe ngo inyana ni iya mweru inyana ni iya mweru ariko wenda imico ya muntu si yo y'undi yego n'icyaha kiba gatozi nayo ayo makosa papa wawe yakoze wamwigiyeho ubu buntu utagwamo kuko buriya baravuga ngo twigira ku biza n'ibibi mbo ikintu namwigiyeho wenda ntakora no gusezeranya umuntu ikintu ntazakora kuba nakubwira ngo tuzakorana umunsi uyu n'uyu wagira nkakwihinduka sinyana kubwira ngo byagenze gutyo ibyo ni ryo kosa wenda nawe namwigiyeho ngomba gukosora nkamenya ko gahunda nafashe ari iyo ngiyo nta mpamvu yo guhindura nyine izindi gahunda ni wowe imfura mu rugo mu bahungu baravuga ngo imfura igenda nka se cyangwa imfura imera nka se ni icyo wifuza kuzabaho nka papa wawe ariko wenda bitewe n'utuntu yagiye acamo nk'icyamamare ni icyo utifuza kuzabaho nka papa wawe bo icyo nifuza kuzamubaho gukora ibintu binyuze mu mucyo nkaharanira kumenyekana mbese ariko nanone icyo ntazakora ntibirabyamubayo yego bigwira abagabo ariko nyine ngomba kwitwararika uwo muri abahungu bangahe famiye yose kuri papa kuri papa wawe kuri mama ho mbese mu bana bose tuvuka nuko turi icyenda turi abahungu babiri n'abakobwa barindwi Samusuri ko afite abakobwa benshi oya da ntabwo bose ara ni ukuvuga ngo hari bane hari abakobwa bane niba papa afite yego abandi n'abandi n'abundi mu papa we kuko bagiye se bakunda kuvuga bati mu minsi yashize nabo itangazamakuru ubwo wenda kuza nk'utuntu wenda ubwo baba bagira bati reka Samusuri yagiye yikundira ibintu by'abagore bya hato na hato niyo mpamvu kumumenya nk'icyamamare gifite urugo runaka byagoranye ibyo byakira ute ayo makuru se yo yiyumvise hirya no hino wowe yafata ute si ukubeshya hakaba hari amakuru ahubwo ya nyawe ndetse akunda abantu bahisha ari amakuru y'imiryango yabo oya nk'ese ubundi ugira ngo ni ngombwa ngo uvuge ngo mu nzu mu cyumba cy'ibintu harimo amasahani aya n'aya harimo ibiyiko bingana gutya ntabwo ari ngombwa icya mbere menya ngo niba ndi umukinnyi wa filime nzagukinira role uyikunde ibyo mu rugo ntabwo bikureba ibyo mu muryango wanjye ibyo wapi gusa ntushaka kubimenya uzampamagara unyibarize noneho ikibabaje ni uko hari nk'umuntu ufata agahita akora ikinyamakuru akabaranditseho ati umugabo uyu n'uyu gutya na gutya ibyo tutigeze tumenya kuri aba bigenzi ati ibyo mutamenye kwa Samusuri tiburya afite abana cumi na bangahe ba mushiki wawe se abana cumi na batandatu ku bagore cumi na batandatu ukibaza muri aba bagore cumi na batandatu harimo mushiki wawe ku buryo aba yaraguhaye amakuru ubwo rero turi abana batanu kwa papa nyine kandi ntabwo ababyeyi bacu ari batanu nta nubwo ari na benshi ubwo si ngombwa ko mbavuga ariko si benshi ubwo uzavuga ngo afite abana batandatu
ugaza bafite abo yamuremye we bafite abandi komande yego. Iyi sinema nyarwanda se ukurikije kuyibona gukina filime n'ibindi bikorwa bitandukanye ubona wifuza kuzangiramo nawe ukaba wakina filime nka papa wawe cyangwa uzikurikira inzira yawe washaka kubaye niko uvuga ati nzakora ibyanjye menyekane nka Ernest Muto ariko mu buryo bwanjye ngo sinema nyarwanda we nanayinjiyemo nyirimo nyirimo ariko natangiriye kuri comedy bahiri kuri comedy Gitifu comedy Gitifu comedy yego ubona se bivamo abantu barasekana kuko comedy nabonye bisaba gatuza nyine ariko uzi gusetsa abonye Kigali mwana reba gusetsa umuntu wabwiriwe ntacyo ni ikibazo reba gusetsa umuntu basohoye mu nzu umuntu yivire mu kiyede agasi reba gusetsa umuntu buriyo kwikara yiryasi abigoranya ariko nyine se umuntu ntagajya ntabi umuntu agiye kwamamara ahera hasi ubwo rero nyese natwarebye tukavuga ati ntago twakigondera yo kugura filime nziza niba tudashoboye kuyandikira yego ariko basi ako kenge gakiya kagakomedi ko turagafite reka tugafonde tugashyire hariya gake gake na filime zagera dushyire mu gatuza turebe ko bikunda ikibabaje kiriho nuko abantu bari muri sinema nyarwanda rwose sinzi ukuntu nabivuga nyine niba yarageze ubwo nyine umuganda we yarabutanze nta kindi ibyo kuri kuvuga ngo nzamura gutya ngo reka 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 urabimubwira nyine akakubwira ati nzakubwira dore nko kuri papa ngiye ntago njya guca ku ruhande ngiye abantu benshi bahamagaraga papa twicaranye nko muri salo ati gutya na gutya mfite yo kubica no ariko mfite n'impano kurebwa ndashoboye andi ati imarinki nyine niba ngaho ndi mbo mariki turebe mariki David kirasha nuko bavuga mariki David akanabinyoza mu ijisho ari kwivugisha mwana aranashoboye niba kongera kumuhamagara timbo rero nabonye ushoboye cyane baridi nzakubwira kugumubwira bikarangira ubwo nyine nzayihora ari nzara ubwo rero niyo kintu nabisabira nyamuneka natwe batwibuke mworoshye mwego nonese ko bucya bwitwe ejo nakaba ari twe Rwanda rw'ejo niba tutwigisha umurimo bagasaza bizakorwa n'abandi barabisigira baraba nka cya gicucuruga hariya ni Ruganzu sinzi umwami bavuze ngo wari umunyabwenge cyane mu Rwanda icyo cyo njyanyumva ngo ni gicucuruga wawe gicucu cy'umwami rwose umfite ngo yarazi ubwenge bwinshi hanyuma ariko akabisha nyine umuntu ntiyagira umurage asigaho ubwenge arapfa arawupfana barabupfana nyine buragenda nkanjye nk'iyo ngiye mu bukwe nkavuga kiriya kinyarwanda umusaza araza akangura mu ntoki ati ni wowe ngewe w'ejo hazaza ariko se umukinnyi wa filime niba agejeje nk'imyaka n'urugero 45 nta mwana w'imyaka 12 arimo aratoza uwo murimo uwo mwuga ngo nagira mu zabukuru basi azakine yarore yiwe bazakomeze bayikunde ntihahandi bazagera ati filime nyarwanda yacitse intege gutya kandi abazabivuga nibo baba bari hiti ubungubu nabo bari ho ni topa aka kanya aho usanga neza ko umuntu ashayininga akagira ngo ntazahananuka ngo rega buri kuzamukugira mu bushobozi ishobora igihe umenye ko hari n'igihe cyo kuzamuka ukikubita hasi imyaka izakujyana n'imbaraga buriya twirukankana mu muhanda sizo tuzakomezanya urugendo rw'ubuzima ni urugendo rutangira ruzamuka ukagera ku gipimo ugashobora ishobora kongera gucucunga rugusubira dawe kugira twinjiye mu mva ubwo rero abantu muri ibyo bice byose mwumviremo araho nanjye arabonye mbona ababyimba no mu ninde wundi wagerageje uretse wenda nk'ibyo bona kuri papa wawe ninde wundi wagerageje kwa approachinga mu Rwanda muri aba tuzi ewana nawe ukabona message arireba nyise sim oya ntago ari bake ntabwo hari n'uwongeye nahamagaye arambwira ati ibyo ntago ari njye bireba ntago ari njye bishinzwe katureke kumuvuga reka da rero mwamagaye amubwira ati gutya na gutya mfite ikibazo mfashe uvuze nuko yagusubije n'agasuzuguro ni sesemi nawe urabyumva mfite ikibazo wamfasha kandi situasiyo yo papa arimo urayibona timbo rero ibyo ntago ari njye bireba ntago ari njye bishinzwe ngiye kandi urumwiyambaje ubundi ariko umuntu baziranye babaye nzi ko ari n'umuvandimwe igihe ngiye kumusobanuza ahita nakupara njye bamuhamagaye ubwo rero harimo ubwiryane bwa danje nk'uwo muntu ujya gukora ibyo bintu umutima usigaranaho iki ese ejo bikunze bikajya mu nzira wifuza wamucira bugufi wowe ngiye ikintu nahise nkurura ntago nuwe ntago ari inshuti ya famiye ni inshuti y'umusitari mugenzi ni inshuti yego ni inshuti kubitere mu byo bahuriramo uruge ngiye kankubwiza ukuri nuwe ndimo nza kumuhamagara papa gifite rirazi naryo biriya bibazo bitaraza kuko namuhamagaye biriya bibazo byabaye yari kunyumva yego kwako yari kuvuga ngo umwana wa runaka nimufasha papa bazabona ko hari igikorwa nakoze anshimire byandi byanshimire anjyana ahangaha ntemo n'akantu ahubwo zenda mufasha
ntabwo ntariho yego sha niko nabitekereje ariko mwari kinyanyu mu isomo rikomeye aho turi none ejo twaba turi munsi ya uko hameze kose nawe muntu dukurikiye aho hejuru uri wavunikiye yego ariko buriye wanasubira hepfo yawe cyane so iryo ni isomo ntekereza buri muntu wese yasigarana yana atekereza buriyo mu cyangwa ubundi reka ntekereze ko find of fail ko dukomeza kugenda ariko tuganira isi niko imeze ariko bizageraho bibi byanatura umurongo turi kugana ku musozo tubwire nimero y'abantu bashaka kuboniraho ubwo bana mushaka batahira beza bana mushaka abantu bo gusohora abageni bana mushaka abantu bo kubisigo n'ibindi nk'ibyo nimumvugishirize umujende turi uko bimeze kuba tarize gari uvuga ati amashuri abiri yisumbuye niyo nyine ariko nyene gutera imbere inzozi nari ifite zo kuba umusirikare ibyo byara sinavuga niba byarazimye cyane nta wamenya abandusha makuru kuri iyo domaine wenda bazatubwira yego mbo nimero ni 0792 31 53 65 so niyo nkurikirwa n'abantu b'abasirimu nkurikirwa n'abantu bakuru reka nizere ko nyuma yo kuganira nanjye mu minsi y'imbere uzambwira ati ruga ngo ni nyamirambo nkugurira igisiga ibintu ndabona byahinduye isura namwe bakunzi ba Muhabura ndamwamamaje none nubwo mwumve ko nanamwamamarije rwose biri no byatumye nifuza ko tuganira ni umwana ukiri mutoya ukubwira ko yahuye n'izo mugambizi ariko ufite ubwenge mu buryo mu cyangwa ubundi hanyuma Ernest reka ngushimire nanjye ndagushimiye cyane reka ngushimire rwose uri umuntu w'umugabo ukiri mutoya ibitekerezo byawe bikomeze byaguke kandi ukundi ingabo ushobora buriya nanjye nkundi ingabo ntimwabwa turasubira ubutaha mu bindi biganiro ariko mbabwire ngo blessings over blessing imana ikomeze ibampere umugisha amafaranga mwaguke mu byo muri gukora mugire umutima mwiza cyane uciye bugufi ukumva no kumvira no gukunda igihugu rero inshuti z'akadasohoka za Muhabura ubwo ngiye murakomeza kunkurikira mu bindi biganiro byacu biri imbere reka mbabwire ngo see you.